biyogaze cyangwa ingufu zisubira no buryo bushya habwo kugabanya kwangiza ibidukikije umuntu atandukana no gukoresha inkwi cyangwa amakara ubu buryo bunakoreshwa mu kumurika bisa neza neza n'umuriro w'amashanyarazi bikorwa bivuye ku myanda y'amatungo nk'inka aho amase anyuze mu nzira zitandukanye zanugejwe atanga ingufu zikora ibyo byose nubwo hashize igihe ubu buryo bukangurirwa abaturage ntiburagera ku rugero rwifuzwa uretse kuba buhenze hari n'abatinya kubukora cyane cyane nko mu mijyi batinya ko bashobora kwimuka aho bari batuye bikabagora kwimura ibikorwa cyane ko biba byakorewe utugega ducukuwe mu butaka nyamara iki kibazo gishobora gukemuka kuko habonetse uburyo bwo gukora iyi biyogazi noneho yimukanwa habivuze ko nta gucukura mu kuzimu Rutikanga Alexandre umushakashatsi akaba n'umwarimu muri kaminuza y'ikoranabuhanga n'ubugeni izwi nka YouTube iherere mu karere ka Gicumbi aranyerika imikorere y'iyi biyogazi nshya yanavumbuwe n'umunyeshuri umvuka asobanura ibyiza byayo yino biogas kwari canvas biogas ni canvas kubera kino gishashe ntawe nimwe buhari ubu nidushaka turazana ka helix tuyipakire tuyijyana handi n'ukenera kwimuka niba ukondesha uzayijyana umutungo wimukanwa hanyuma ikindi cya kabiri niba ufite mu rupangu kugeza ubu nduva mu Rwanda n'abakodesha mu mujyi bafite hano bakora karimo gikoni cyangwa se imboga cyangwa se za jardin zikenera ifumbire ifumbire urayibonera okay hanyuma ikindi cya gatatu ntabwo ihumanya ibidukikije sibyo ikindi kuva kudahumanya ibidukikije binajyana no kurengera none ibidukikije uvuga ngo nitwongera gukoresha ino gaze ikomoka ku matungo turagabanya gutema ibiti ducana cyangwa se dutwika dushaka mu makara iyi biyogazi ngo ntiba ihinze ugereranyije n'uko amakara agura cyangwa inkwi aya mafaranga asa nk'aho ari menshi ariko kuba imara igihe wabashije kubona amafaranga ayubatse ubundi ukajya ukoresha amase mu buryo budasaba irindi koranabuhanga nyuma y'ibyo ubarangije gukora ngo nta mahuriro namba no gukoresha amakara kuko ibyo by'amakara ari byo bihinze cyane umva ko Rutikanga umushakashatsi akaba n'umwarimu muri kaminuza bisobanura ariko twavuga hagati ya 400,000 n'ibihumbi 600,000 ino setup ya biogas urayibona ntabwo ihenze bitewe n'ibicanwa dusanzwe dukoresha dufate kigari mufuka w'amakara ugura bingahe sibihumbi 9 cyangwa se 8 urugo rw'abantu 8 nabazi abantu 9 mu rugo bakoresha nk'umufuka w'amakara buri cyumweru aho maze 20 na bingahe 36 sibyo so icyo gihe rero nukuba n'ukwezi bibaye ibihumbi bingahe birumva ko mu mezi abiri turimo 300 amezi atatu twageze muri 150 turenze k'agaciro ya biogas nuvuga rero ngo ino biogas birumvikana bitewe n'ukuntu umuntu ubukungu bwe bwifashe izamuhenda gutangira atanga ibihumbi 400 cyangwa se 600 ariko urumva ko mu mezi atanu ntabwo azaba agikeneye kongera gutanga amafaranga biyogazi nibura ishobora kuba itosheje ku rugo rw'abantu bageze ku 9 isaba nibura ibiro 30 by'amase ku munsi aya mase byumvikana ko ashobora gutangwa n'inka ebyiri cyokora urayicunga uko ushaka kuko igihe ubu utari kuyikoresha ubu yifunze kimwe n'ubundi buryo butandukanye bwo gushaka ingufu zatuma gucana amakara n'inkwi bigabanyuka cyangwa bikavaho bishobora gusubiza agaciro ibidukikije bigenda byibasirwa n'ibikorwa bya muntu byiganjemo uku gutekesha inkwi ubu bushakashatsi bugenda habuvumbura ibi byose bushobora gutanga icyizere niba kaminuza n'ibindi bigo by'ubushakashatsi iki kibazo wakigize icyabo cyane ko usanga hari umuturage ufite inka nyinshi ariko atagira biyogazi cyokora inzego bireba zigenga n'iza leta uyu ni umukoro wazo mu gutiza imbaraga ababa bagerageza gukoresha biyogazi niba hakiri abakivuga ko ihenze birashoboka ko ku bw'ubushakashatsi bugikomeza hashobora kuzaza n'iri ku giciro gito gishoboka Fulgence Kizuera Royal TV.